Okay, yamane ndabasuhuza cyane abakurikiye kuri Muravumba Comedy. Ubu ngubu twakiriye Muravumba Comedy muri studio zacu za BKR Studio 2. Twatumiyemo umugandekazi, nako ni umugande gabo. Erega ikiganiro nanjye numvishije ikiganiro ndahabuka, niyo mpamvu navuze ngo ni umugandekazi. Ubu ngubu Cuza Nix. Yeah. Noneho urahari, ntabwo gusinzira se? Njye njyaga mba mpari, nta kibazo. Twakiriye ahangaha muri studio zacu za BKR Studio 2, twakiriyemo umugande. Urabyumva ute? Nanjye najyaga numva ukuntu bavugaga. Urakizi se cyangwa uri gupacapaca? Njyaga nkigeragezamo gakeya. Noneho Njyaga kuvuga ngo wasuze utya. Wasuze utya. Eh. Ngo niho ugiye kuvugana nawe, njye ntabyo nzi, urumva, njye ntabyo nzi. Mana yanjye. Naho ugiye kuvugana nawe. Ati tugiye kwakira ahangaha, turi kuri BKR Studio. Ubu ngubu tugiye kwakira Muravumba Comedian. Mukore subscribe kuri Muravumba Comedian, nasigara mwirebere byose. Ni umugande rero. Ubu ngubu tugiye kumva, twababwiye ko tuzajya tuzana n'abagande, ariko mwe murahakana, n'abo hanze no hirya n'abanyamerika tuzababageza. Yajyaga hagiye gutuguta. Agiye no kubira, ubwo no kubirindagura, hajya iwanyu bitaga kubirindagura. Nacyo nicyo. Ico naco nico. Umva rero, ubu ngubu tugiye kwakira umugabo ahangaha muri BKR Studio, Muravumba Comedy. Ubu ngubu turamwakira muri BKR Studio 2, Muravumba Comedy. Ikaze, tuguhaye ikaze. Mbaramusiza, mbaramusiza nnyo, mwebare, mwebarire ddala. Ahangaha. Yajyaga avuga ngo mwe mujyaga mukomeye. Urambesha. Nacyo nicyo. Nacyo aho usha wera kundera ubwo njyewe iwacu papa yarazi ikiganda damu, damu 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 damu, nanjye kababwira ikiganda ndaka. Noneho papa numvaga ari kukivuga kera, ariko hari Ariko akantu najyaga mbikora. Damu damu ekyoyogedde. Damu sebo, damu. Mbaramusiza nnyo, mwebare nnyo, mwebarire ddala. Baramusanga, arabasuhuza cyane ahangaha. Rero ubwo ibigande ibyo tutazi nyine muzaba mubyihanganira. Ahangaha rero Kuko twagutumiye. nanjye ibyo najyaga niga ntabwo ndi kumva bihuye n'ibye. Papa wawe ntabwo yagiyeyo, ahubwo mama wawe yagiyeyo, urumva. Noneho mama wawe kubera nyine yakundaga intuza cyane, urumva, biraye nyine byarangiye ibyo bintu atabikurikije. Byivangaga. Yarivangaga, hari cyari cyaramujyanye. Ariko papa wanjye kubera nyine ari umugabo, yagiye muri Uganda arahaha, urumva, arangije guhaha, ahaha no mu mutwe arabinzana. Ibintu nabyozaga byikoreye. Arabiza. Ubwo rero mama wawe rero ikigande, ibyo urumva urabyumva, nanjye ibyo numva ndabyumva. Okay, twagiye. Sebo, tukuramusiza nawe abasebo ovaba. Nzewe ndi musajja muganda. Uri musajja muganda, uri mufumbo oba uri muvubuka? Nze ndi mufumbo, ndi n'umuzadde. Uri n'omuzadde. Avuze ngo iki sha? Ngo kuzada. Hmm? Ngo kuzada. Abameze nk'uyu nguyu ndabihanganishije. Ndi umusajja wo mu cyaro womu n'abana basatu. Hey. Ahangaha rero arababwiye ngo ni umugabo, ni umupapa, abana batatu, afite umugore n'abana batatu. Ubu ngubu tugiye mu gihugu cya Uganda, tugiye kumenya ibivayo, ibyafayo. Hey. Bake twagiye kiki kiriwo eno u Rwanda watuseyo di watuseyo cyane. Ndeba u Rwanda rurungi yateyanyirira kukamara. Uraba wagirira kamara. Nasanyuse nnyo. Ngo nagatuuka i Kigali. Kigali watuseyo. Bandambuze ku convention. Noneho hariho ibintu byo bimeze nk'inga, ubwo nk'uyu ubwo wamuragiye ngiyo ruguru ntiyaku. Mana yanjye. Noneho byari ibyo wigira ngo mana ngo naco nico, nta ibyo uravuga ngo naco nico, ibiki byo uravuga ngo nibyo. Wajyaga ushaka mwajyaga kunyosha. Oshe musajja wano bakurambuzizawa. Bandambuziza Kigali City Convention. Watuseyo. Urabona natuseyo. Kampala wamwe wasi- Ndaba Kigali nyirira kukamara. Ewamwe wasinga e Kigali. Abanyarwanda banyirira kukamara. Kituku irafetuba. Ingodo z'i Rwanda zinyirira dara. Abonye n'imihanda z'iwacu zimeze, erega natwe tuba tumeze neza, ntabwo buriya ko tunywa amata ariko buri gihe. Mana, wewe turi kujana. Wewe turi kujana. Najyaga mbyumvishe. Ibyo urabyumvishe. Nanjye ko njyaga nzi kwigamwa. Ubwo nawe uravana ikiganiro wakize nyine. Nanjye njyaga Ah, okay, mbyumvishe. musajja waffe, kakati Wanditsemo. Ewamwe bali batya, bali batya eyo Uganda? Bari Uganda. barungi biyagara. Tebalina tabu yonna. Teri tabu yonna. Abona uyu nguyu we ndabona yateze, yabangaritse kera n'imitwe bigenda kuva aho ngari kumva ikiga. None se Ate abagande babatumidde. Avuze ngo kisha. Ajyaga avuga ngo bagutumire. Ngo barabatumiye. Nanjye njyaga. Okay. Najyaga Aha ngaha aravuze ko bari kubasuhuza cyane, warashe imbogo we. Mana yanjye. Ntabwo njyaga mbyemera. Aha ngaha warashe imbogo, avuze yuko babasuhuza cyane, barabatasha Abanyarwanda bose. Abagande ntabwo murumva Abaganda baba babaziye nyine, baba bavuze ati katugende Rwanda natwe twirebere ibyiza by'i Rwagasabo, natwe tukababwira ati ngo ngwino. Ikivuga mixing nzabe ngo ati nanjye ndabashakagaga. Nanjye ndajyaga numva ibintu muri kuvuga, mukajyaga munashaka kuntuka ahari. Bari kugutuka. Iyi. Kakati onagambye ngo obadde omuvuma. Mana, ngo kuza kumvuma. Awulidde? Taramuvumye yenna. Takimanyi, tamanyi Oluganda. Ii, ate gwabiwulira bwetyo, tamanyi wazuli ikiganiro kizi. Ese ngakuca mama wawe ko yagiyeyo? Urumva mama wawe ndabizi yagiyeyo, azana ibintu byinshi cyane, nubwo atazanye ntuzi, ariko hari duke yagiye yumvirayo, sibyo? Ubwo ni ngagaki mu kiganiro wabuze nyine mama wawe yavuze ati iki niki harakongotse. Gutunura. Gutunura. Cyangwa yaragutunuye sha. Eh? Niko bajyaga babivuga. Gutunura yakubwiye ko ari kugira ute? Nyine ndajyaga ndeba. Urareba. Sinzi aho wagakuye. Sinzi Sinzi aho wagakuye. Ase musajja waffe, ebintu byo twogera obitegeera, obwana obeera nga ng'olyawo. Naye bikali. Wi. Nakoma kujja wano e Rwanda 2011. Naye kati ntuuse Kigali, Rwanda rurimo icyukacyuka. Luki ate wane waffe? Niwunyizizza. Wane omusajja waffe, taata waffe, taata waffe ati okimanye ebintu bye bitambula obulungi, era aba ayagala ebintu nga bitambule ku layini, ng'ebintu bye nga biri awo. Omukulembeze wamwe musajja nnyo. Era ole taata waffe. Musajja nnyo kukamala. Olumva sha. Mana yanjye. Urahemetse byabinywa. Bibagamo. Urabihemeka ahubwo ubihemekure. Ntabwo njyaga mbibamo njyewe, mujyaga muvuga ibyanjye. Ntabwo uje kubibamo kandi wirimo, noneho ndareba. Yawe, ntabwo njyaga mbibamo. Noneho njye ndareba ukuntu nyine uri. Ate nze ntuuse e Rwanda makya musana guno, mpulira mbigombye, mpulira saagala n'okuddamu ewaffe eyo Kampala. Ushatse kuvuga se kuri bugumi inaha ngaha? Kyogamba ogenda kuddamu okubeera eno, togenda kuddayo? Ino walungi nnyo, wanyirira kukamala. Ibintu byanyu nga si byawe, mwe muraza mugatambagira mugahita muberayo icyarimwe. Ko nanjye buriya ninjyaga mbabwira good morning, murajaga hera. Ntimbabwira ngo mu good morning, mwe mujaga mujaga ko njyaga nzi kuyivuga. Bibwira uwo munyamahanga noze ngenda mu diaspora. Nibwo ninjyaga nkubwira good morning, urajaga urigitira, uraja guhagama hamwe wumve. Awuride. Uraja guhagama hamwe yumve, nacyo si cyo. Naco nico. Naco nico. Nari kureba arareba nk'inkende yabuze ibyo uri kuvuga. Mujaga muntuka nkajaga mwumva. Arareba Mukajaga nk'inkende, nawe ibyo ntabwo aba abyumva. Ko mujaga mugira ngo nzi ururimi mwe nk'urw'intamara. Nanjye ndashaka mbivuga. Good morning. Iyi naco nico. Naco nico. Noneho ubu ngubu urumva arahiye, noneho naco nico. None se wewe iyo ubonye ngo uyu munyamahanga aje hano muri BKR studio ariho twibereye. Ukumva araje, ubwo wowe wifata gute? Nkajaga nzi ko aravuga ibintu ndi kubyumva, nkajaga mukundaga cyane. None avuze ibyo utari kumva, uramwanze cyane. Yajaga ari no kunuka ahari. Agututse nguki? Ngo gurumanya manya. Mana. Ah, urumanya, urumanya, urumanya. Oh, icyo urakizi? Arakubwiye ngo mbese icyo kirimo urakizi? Urwo rurimi uraruzi? Niko najaga numva ari kunguka ngo ni manya. Uramanyu cyangwa? Eh? Uramanyu. Ntabwo njaga niko yajaga avuga. Niko yajaga avuga? Iyi. Ngo uramanyu. Yawe ntabwo njaga mbibona. Ah, kiki olowooza ki wane Rwanda nga atuuse wane Rwanda, olowooza ki? Lwakuba ntuuse nkooye. Oli mukoowu nnyo. Ndi mukooye nnyo naye ekyo nalabye. Si kyangu. Abasajja mulina akanyumba ganyirira. Abasajja mulina emidduka ginyirira. Ebintu ng'ebyo era ebintu ng'ebyo. Abasajja b'u Rwanda bonna ba smart. Bo babeera ngaali ngo bali kafulu, ebintu byonna nga baba nga babitegeera. Nga babitegeera ngo balyawo ngo beeyagala, tebalina tabu gyonna. Yajaga mpamagara no mu rugo bambwira ukuntu babivugaga, numve ko mutantutse. Uzabaza bazakubwira, uzabaza bazakubwira ukuntu. Yajaga mpamagara. Ese wano otuuse, bakugambye wano mu studio yaffe bakugambye ngo bayita batya? Studio ya? Wano waffe, wano wetuli kati. Studio BKR studio kabiri 2. Bika studio. Hano bahisemo BK studio 2. Ubundi hakihira ni hahandi hazajya habera ibintu byinshi cyane, dutumira ba star muzi, abantu benshi muzi, ubundi tugashwanyaguza ibintu byose bikagira urutekerezo mix. Naye musajja gwe okimanyi nti nanjye ndi omuzanyi wa filimu? Nawe uko murakoze. Nawe Ariko nanjye kumeza guhamburisha washaka uburyo umuntu agugurisha inangaha utajanjana buno mugabo iwabo buvugaga bino bintu najagaze. Urashaka aribyo nanjye mbonaga byajaga biba bizima. Urashaka kujya iwabo? Bajaga kumbwira umuntu bajaga bazana ngo guramusemurira, nkumva arambwiye ngo uzajaga kunjana iwabo. Nanjye ndajaga numva nagukingirane naho. Ukawugukingirana gukibera ina. Ukajaga gufata bimwe. Uyu nguyu ntukamuveho cyane nyine, ni ibigambo biba yibereyeho. Aya ari kwogera atya. Agambye mbu ngono ngo ngayagala ngo nawe umutware wamwe ngo tagenda kudake eno ngayagala anti ngayagala ngo munyonyore mu rurimi rurara ngere jajagenda mwabuyogera oba ni Ayagala mutware Kampala. Ni Kampala ayagala genda, ushaka kugenda i Kampala sha, ibyo bimwe babiherukurirayo babikubitayo wagaruka iki Kigali uri kunekaneka. Ibyo Nanjye gureke ntabwo. Gukingirane, agiye gukingirana. Agambye atya mana? Eh? Agambye atya? Ngayagala Mpulidde agamba imana imana. Ibyo tabyogeye, agambye ngo Ndajaga numva kuri kunyumviriza. Uragumva kuri kukumviriza. Ushaka guza umwenge mwa. Guza ubwenge, wari uzi ko abanyamahanga batamenya ubwenge? Abanyarwanda ngo muwemura. Aya yagenda atya? Ati ono agambye mbwira mwe wamwe mubera n'amagezi nnyo. Okay. Rero utarakora subscribe kuri Muravumba Comedy, turagushishikariza kora subscribe ndetse ukubita amakomedi aho uri usanga hatameze neza, uhavugurura uvuga ati muhinduremo kano mu biganiro mugenda mugirana. Hano turi kuri Big R Studio kabiri. Ubundi mukavuga ati mukore bino nimwe dukorereza, nimwe ba boss, nimwe ba boss dukorera. Okay, kiki kati omukyala wali luddawa? Mukyala wange twaze wamu. Yaliwa? Yali akyakyala baganda be. Mukazi wa munyarwanda? Mukazi wange munyarwanda. Ate mukazi wo munyarwanda. Nze nga bamusajja muganda. Gwe oli musajja muganda, eyoki watwala abaana lwaki wanyusha? Ensonga gyake, ensonga lwaki Rwanda mbagala nnyo. N'abanyarwanda mbagalira ddala. Ufite umwana w'iwacu nyine, nawe uba ushatse kumva ibyiza by'u Rwanda sha. Otegeera. Abagabo b'iwacu mu Rwanda mubajyana iwabo, abagabo mukabajyana abana. Okyako turakamenye tuze mix. Ntabwo njaga mbibamo. Ntabwo uja kurabibamo, uzaza gutwara abana b'i Uganda ryarisha. Urumva Abanyaganda bataratumariye abana? Abanyarwanda muzara babara banyirira ba murembe. Agambye aravuze ngo mufite abana bameze neza, mwe mwazabyara Niko iwanyu. yajaga avuga. Ngazatwara. Yagukundaga. Ngo mwene wanyu aramujyana sha, wa mushiki wawe ngo nawe aramujyana. Agujaga kuvuga kuriya. Agujanaga iwabo nkajaganza. Kakati abana bo bari batya? Abana bange biyagala. Biyaga. Gye bali balungi. Gye bali. Kakati bali ludda wakati? Aliyo oli Kacyiru. Abeera Kacyiru. Ya. Nebikyabaza kubimenya. Kujaga bari Kacyiru. Ngo bari Kacyiru. Noneho si i Kigali? Kacyiru ntabwo hazi se? Ubwo uri umunyarwanda utazi Kacyiru? Njaga nza inayo ngaha vuba. Urazaga inaha ngaha vuba ya. Mwihanganira akantu gatoya kari kabayemo, ni ya tekinike yacu murabizi cyane. Ako kantu ko nabizi muzakabona nibi nyine nakari kabaye, murabizi muri tekinike hari ibintu biba birimo. Okay, twagiye. Kakati musajja mbadde ngubuuza. Wandisebo. Abaana bo bali wana e Rwanda? Omu agyali Rwanda. Naye ababiri bali Kampala. Omu waze n'omu? Naze n'omu. Okay, kakati abasigaddeyo unoobanyonyola ntya nga ate e Rwanda bali ngu wali batya, ate eggwanga gyewaffe nga liri litya? Lwakuba bakyali mu masomero. Batasaagala kubajjayo ngo baleke kusoma. Kyogamba obadde obaleseeyo ngo basooke bamalirize okusoma? Nja kubaleeta mu giwummuro. Okay. Grand vacance. Okay, kakati omusajja. Yeah. Wane waffe walabyeyo ebintu bingi, ngo ebintu nga byabadde nga bingi ddala. Kakati kiki kyakusanyusiza wano e Rwanda, ekintu kyewalabye nga kinyirira oba ngiye wamwe ngo tekebaayo? Olaba? Ebyo nalabye wano e Kigali ne Kampala gyebiri. Naye Rwanda alina obuyonjo. Walina obuyonjo. Onyirira. Byaddaala. Bulinzi n'okuteeka emmere wansi. N'ogirya nolowooza nguli ku isowaani. Ekyo kyekiraga eriwaffe e Rwanda, owulidde? Nze Kigali nayigombye nnyo. Kituufu. Kakati omukazi wo n'amutuleetera wano ddi? Mukazi bamwetaaga muri studio. Turamushaka, n'abanyarwanda bashaka kureba umugore cyo hano iwacu i Kigali, dushaka kureba. Turashaka kureba ngo tumenye ibyo urumva, choose mix. Turashaka kumenya ninde yakuye na hano i Rwanda, turashaka ku muntu uwo mugore. Ntabwo mushaka muri studio? Umukazi wanjye nawe. Nabwo kuzashaka kuza kuvuga guca. We arabizi, azavuga ibirimi byose, azabivugaho, ni umunyarwanda wa kintu kandi avuga ko ari umunyarwanda. Reka. Ngo zumvikana nabo. Umukazi wanjye naye muzanye wa Gatemba. Nawe muzanye wa Gatemba. Gasa uyinjira muri Muravumba Comedy. Muravumba ko ariko se soko turi iryo zina ko turi kumva harimo akanyarwanda, ntabwo kumva akanyarwanda. Ngo haravumba comedy Ngo mu muravumba. byumva. Kakati. Nunyiga subscribe, like, share, comment. Umukazi wange umusangayo. Kakati musajja we. Wansebo. Kakati YouTube channel yo walimu amannya amanyarwanda. Kakati wagayitira omukazi wo oba kuba wayagala wawulira ng'oyagala Rwanda n'ogamba kamanya gange ge YouTube channel ngayite amanya amanyarwanda? Omanyi Rwanda na Uganda teri njawulo. Terinya enjawulo mwebiri. Kakati gye twogera onota. Kwegasi musaayi. Okay. N'indimi ntituzigatagata. Araduhaye. Bajaga bakata amasazi, bajaga bajya nabi. Bakiraravuze ngo bavanze amaraso, we n'umugore we. Icyari cyo gushiramo amasazi nuko kiyakunda. Aha. Ate n'indimi ntituzigatagata. N'indimi mwarazigasagasa kati. Rwanda Ikinyarwanda siburiramo bingi nnyo, naye turinze kumva. Turinze kumvuma mu Runyarwanda. Ati ngo weshe wongere umutuke abakumva ngo yakumvishe yaturutsemo gake gake. Niko njyaga avuga. Aye, yabyumvise. Gusa njye ko najyaga mbyihanganira, ibyo yamvumye ntabwo najyaga mbyumva. Noneho katubaze natwe ibintu azi mu Kinyarwanda, sibyo? Kakati musajja, katwogere kati ogenda kutugamba ebintu 5 oba 6 mu Lunyarwanda. Kakati ngenda kukubuuza ebibazo 6, awulidde? Ebibazo 6 bitugiye kumubaza. Nacyo nicyo. Kakati yogera kurya mu Kinyarwanda. Kanye kurya. Uja burya kandi ubivuge neza. Akugaya. Hmm? Akugaya. Ako gaya turakubwiye twe tubivuge mu Kinyarwanda, urumva? Twe kakati nje kabivuge mu Cyongereza, mu Kigande, wowe bivuge mu Kinyarwanda. Uja kubivuga mu Cyongereza mbigusemurire. Oya. Maze mbimubwire. Wagira abatekereza Icyongereza, reka tumubwire Ikigande Ko cy'iwabo. Natwe tukamujimiza. Okay. None njye ko Kakati we mubwire, urumva, uteke my mouth. Guteka iyi mafu. Nawe taisez-vous, ico ni ikinduza Igiswahili. Igifaransa taisez-vous. Ntabwo yacumva kandi nabo ntabwo babyiga. Guteze vuga, noneho nanjye ndashaka mba uri urwanya rwanjye ajya kuvuga nawe. Bo twagiye tugera kakati tugenze mbo ngenda kongera ibintu 7 mu Rugande, nawo byongereko muki mu Kinyarwanda. Ka wangu yangu yizako. Kakati tugenda kogera kuvoma, kusena amazzi. Okay, ha, nanjye na Ikinyarwanda cyaranyokamye, niyo mpamvu. Kusena amazzi. Kwe kuvoma. Kwe kuvoma. Kakati icyokubiri, okunywa amazzi. Kunywa amazi. Kunywa amazi. Kakati okufumba. Guteka. Kufumba no guteka. Guteka ibiryo. Guteka ibiryo, urumva ko atakizi. Wajyaga kuri kunyeba. Urumva aha twagize Wajyaga kunyeba. Ye. Ndashaka kunyeba. Twagiye engato. Inkweto. Kakati erwanga. Igihugu. Banda kuvuna yakumvaga. Njyewe. Kakati Nayanje urambabarira. Oh, kutambula. Kugenda. Urambabarira. Nsenyuwa. Mbabarira. Kawulire. Urajyaga kumbabarira nimba navuze nabi. No, ubundi biravuga ngo urumva gupfa kuvuga umuntu, ari igihe abantu baza bivugishwa indimi z'ahandi kuko bazize, urumva? Noneho wamara kukivuga ukumva ahubwo arakizi kukurusha. Niyo mpamvu nta kuvuga nabi umuntu uwo ari we wese, umanza wamwiga. None se tumuvumbuye nyine. Mana yanjye. Kakate musajja. Wangise. Akatare. Isoko. Mana yanjye, aravuga n'ibyo mu rugo mu Ruhengeri. Emotoka. Ni imodoka. Avuze ngo toka, avuze ngo toka, ntari imodoka. Mana yanjye. Ndavuye motoka. Kaja kumurangira mu rugo akaja kagera mu rugo. Kakate omusajja. Wandisebo. Ah. Oh, ecupa. Icupa. Tukukoze iki? Omwenge. Inzoga. Kakati soko gwe oyogerere wano, yimiriramu katini. Haguruka. Haguruka gato. Haguruka. Akizi. Mana yanje. Hagarara inyuma ye. Mana yanje. Soko tekewa na katoko akene katekewa gwe teeka wano akatebe ng'otunula wali bulungi owulidde nawe soko yimirire wano ngo yica bugufi nyine ikigande nanjye noneho canjemo cyo gishitani mbo turashaka njagala oyogere wano ku kamera yaffe ebintu bina gwe byoje mu mutwe. Enze. Ebintu bina byoje mu mutwe mu Nyarwanda nga tukubimanyi ngo bya mugaso ku muntu omanyi ori oraba video eno. Ndamubwiye ngo avuge ibintu bitanu bifite agaciro byubatse umuntu urareba iyi video, noneho asigaye dukomeze n'ibintu. Twagiye ondoka. Motoka. Nyine wowe twagala ubyogere, twagala ugwe yogera, yogeze ibintu bya mugaso bitanu. Bitanu gwe byogere kaka twagere. Mu Kinyarwanda? Ikintu cya mbere gukunda umurimo. Ikintu cya mbere gukunda igihugu, gukunda umurimo. Sigaye bitatu. Ibyo ni bibiri. Cya gatatu. Kwigirira icyizere. Kandi ugateza n'igihugu imbere n'Abanyarwanda muri rusange. Ubu ngubu rero ni hano ikiganiro cyacu tugisoreje, tuzakurikizaho ikindi kiganiro twatumiye na madamu we hano muri Big R Studio kabiri tu. Ubundi tubatwike koko twabwiye ko tuzabazanira ibintu byinshi cyane. Iyo ni YouTube channel yitwa Muganga TV, ariko ibikorwa byiga Muravumba Comment, kora subscribe aho turayikora, ndagushishikariza notification ubikore byose. Ubundi ahantu washe kuko atongote wowe utarareba n'indi channel nshasha dufite aha ngaha yitwa Big R Studio 2, kora subscribe kuri Big R Studio 2, wowe urebe iyi video iragushimisha cyane cyane. Tunywe resi niyo niko gaciro kawe, tunywe resi, ndabashishikariza kunywa resi. Ariko ntimukarye resi muzaturika, ariko munywe resi. Ciao ciao, ndabasura cyane n'abasezeraho mbabwira ati ngo.